bakunzi ba Irere TV by'umwihariko bakunzi b'inkuru Umuhoza, twongeye kubashimira uburyo mwakurikiranye season ya mbere na season ya kabiri by'inkuru Umuhoza. Mwatweretse urukundo, natwe turishimye. Inkuru Umuhoza muyandikirwa kandi muyigezweho n'unkunda Bruceline. Twizeye ko muzaryoherwa na season ya gatatu y'inkuru Umuhoza. Isangiza inshuti, abavandimwe n'abandi bose bumva ko baryoherwa n'iyi nkuru Umuhoza. Iyi ni inkuru Umuhoza, season ya gatatu, episode ya karindwi. Umuhoza, season ya gatatu, episode ni ya karindwi. Duheruka Christophe bise nawe mu mutwe byanze nyuma y'ibyo yakoze, Alice nawe yari yasuye mu cyaro ndetse yagiye kureba wa mwana we witwa Sanuwile. Olivier nawe yari yigiye ku mazi mu gihe ari kumwe na Manzi. Mama we rero nibwo yaje kumureba amubwira ko bagomba kuvugana. Olivier arabyanga, ariko mama amwumvisha ko nta yindi shuri ihari. Dutangire rero sasa. Mu masaha y'ikigoroba ndetse imvura irimo iragwa ariko ni gakeya karimo gatonyanga, abantu rwose arimo bakagendamo. Hari rero akayira ubona ko nta rumuri rwinshi rurimo, urabona ko hijimye, nta bantu rwose baca muri ako kayira. Ketiyo yari itwikiriye umutaka arimo agenda muri ako kayira, ariko arimo agenda akibaguzwa nk'ufite ubwoba. Ari kugenda yihuta cyane, mu gihe ataragera kure hari imodoka yamuturutse imiza yihuta imugeza wihita ihagarara. Harimo abasore babiri ubona rwose ko bafite ibigango, bafite n'amatatuwaje. Ketiyo ubwo ubona n'ububa bwose agenda yihuta, we agerageza we no kwirukanka. Nta yindi nzira rero ihari uretse gukomeza umuhanda ujya imbere niho atuye Kate. Ya modoka rero nayo y'aba bagabo baramukurikira mpaka rwose bahise bamugeraho. Not so fast baby, injira. Kate ashaka kongera kwiruka, umwe muri abo bagabo ahita amukurura ukuboko yiciye mu modoka. Umugabo ahita asohoka mu modoka kimufasha akaboko ndetse yashyizemo rwose n'ingufu nyinshi, ubona ko arimo aranamubabaza. Kate nawe rero arimo aragerageza kumwikuraho kuko arimo arababara. Ariko ibyo tuvuga urabyumva cyangwa urabona twaje gukina nawe? Ariko se muranshaka iki? Ibyo mwambwiye ngo nzabiceceka ntabyo nigeze mvuga, mpamaye amahoro kuko mwanditse nkigendera. Uwo mugabo araseka arahindukira areba muri iyo modoka. Warashaka amahoro sha? Bingo, nta mahoro ufite ngo tumuheho. Umugabo wese yongeye areba Kate ubona ko ari kamwe afite n'uburakari, amusunikira mu modoka ahita afunga umuryango, ahita rero yatsa imodoka baragenda. Kate atangira kuvuza induru, uwo mugabo arahindukira areba inyuma mukanga, ndongera kumva uko apfura. Iyi modoka ntabwo iva muri muzima, uranyumva? Kate yise aceceka yifata ku munwa arimo atitira kubera ubwoba. Nawe twigarukiye mu cyaro, Alice akivuga ikimugenza. Sano nibwo yubuye amaso arebye abona ni mama we wamutaye. Yari yarabwiye ko mama we yabataye ndetse ko atamukunda, ndetse Sano agatekereza ko ubusinzi bwa papa no guhora amukubita biterwa n'uko mama wabo yabataye. Akaba yaranigaga cyane kuko nyirakuru yari yaramubwiye ko aribwo mama we azaza ndetse ko aribwo azanamukunda, mu gihe papa we yari yamwumvishe ko mama we ari idayimoni. Sano yise asohoka arimo ararira, asohoka yirukanka. Abana bose bavuze induru barasakuza. Muri karitsiye ntawe utaruzi inkuru ya Sano, buri umwe yahise amenya ibyo ari byo. Alice yasohotse amukurikiye. Directrice nawe yumvise urusaku ruri mu kigo asohoka muri direction azanywe no kureba ikibaye. Sano yarirutse agana mu kibuga yicara hasi yubika umutwe ku mavi atangira kurira. Alice rero nawe aza amukurikiye aramwegera. Abana nabo baza biruka n'urusaku babazengurukamo ikiziga. Sano: ndeka ndeka. Alice agerageza kumufata ukuboko amuhagurutse bava aho ngaho. Umwana aramwiye akarimo ararira: wowe uranyanga, waransize, uranyanga nta nubwo wigeze unkunda, ndeka ndekura. Sano: ntabwo nkwanga, wanyumvise koko? Ubwo abana nabaho inyuma niko basakuzaga bafana induru bayihaye umunwa. Directrice ahageze bamubonye, abana bamubonye bahita birukira mu mashuri, hasigara aho mwarimu na Sano ndetse na directrice. Niko hano habaye iki? Directrice arebye abona ni wa mukobwa waje mu biro mu kanya gashize akamwimura uburenganzira bwo kuvugana na Sano. Ariko wa mugore we ntabwo wumva? Waje hano guteza imvura mu kigo cyacu, uramara iki hano? Uyu ni umwana wanjye, naje hano rero kumureba. Mva wowe, nta nubwo uri mama warantaye. Aha, wabyumvise? Wabyumvise ko umwana atagushaka? Tuvire mu kigo. Sano, uko kwambabariye ukanya, mvuga uyu nujye kugura utuntu twiza, sibyo sheri? Ndiyangiye, ntabwo nshaka, ndeka. Mva wa mugore we, ndahamagara abashinzwe umutekano, va aha ngaha uhe umwana amahoro. Alice yabonye bikomeye kandi na Sano yamutsembeye, yahise agenda ariko urumva afite isoni ndetse anyuze hose mu kigo. Abana barimo baramukoba kuko ntawe utaruzi inkuru ya Sano, bose bari bazi ko mama we yamutaye. Twerekeje muri Canada aho Christophe afungiwe. Christophe araryamye ariko araziritse iminyururu, ndetse n'uwo mudogiteri ukora muri infirmeri arimo aravugana n'umuyobozi w'aho ngaho muri gereza, amusobanurira ko Christophe akwiye kujya gukurikiranwa akajyana mu bitaro by'aho bavurira abafite indwara zo mu mutwe kuko rwose itarimo atari normali. Fefu nawe ahari yicaye mu nzu ya Olive Gisenyi arimo arebera mama aho yagiye kwicara na Olive imbere y'amazi. Karina rero ko karasinziriye muri chambre ndetse karimo karanarira, katangiye kurira mu majerika agiye kumuzana. No, reka muzane.
Fifureyo yaragiye asanga kari naho karyamye karimo kararira wagira ngo kasa nk'akarose nabi. Fifa arakegera akitegereza neza ni fotokopiya ya Aiden uretse ko wenda Aiden kora mama yari metisi yamushaga inzoba ari ku bundi rwose barasa cyane. Fifa yaragaterura aragasimbiza agahumuriza maze yabona we yisije aho ngaho. Fifa mucira isiri ngo naceceka adakangura Karina. Fifa aragahuza mpaka kongeye gusinzira ahita akaryamisha muri crib yako. Ahagarara umwanya akitegereza cyane mu maso ubona ko hisenzemo amarira manza ariko nawe ibyo ariko abireba. Asize mama wa Fifa hanze ndetse na Olivia ngo bavugane manzi rero we yahise yisohokera na Fifa muzi inyuma. Bose bahagarara aho ngaho hafi y'idirishya bareba uko Olivia na mama wa Fifa baganira. Si uko ko Olivia aramwumva aramutega amatwi? Simbizi. Olivia ntabwo ashaka kumva ikintu na kimwe, icyo ashaka ni ugutuza gusa. Gusa ariko birakwiye kubavugana. Ndi kwibaza ukuntu Karina kazaba muri ibintu byose. Mana we, bakomeje iyo barebera abandi mu idirishya twe tuje aho barimo baganirira buri umwe abanzamo gutuza. Mwana wanjye nakubwiye ngo mpamagara Olivia, sindi umwana wawe. Mama wa Fifa amufata ikiganza. Olivia abanza kubyanga amwishikuza ariko n'ubundi nta ntege yifitiye uruko amwiyaka. Babarira unyumve bwa rimwe, ubundi sarandi mahitamo mfite. I guess not. Ariko mbabarira unyumve, njyewe nakuze mu muryango nsanga iwacu ari abantu bakijijwe. Nari umukobwa w'intangarugero ntawe utari utuzi iwacu i Kigali. Aho twari dutuye rwose ntari utaruzi data na mama. Bari bakomeye kandi banakomeye mu itorero, gusa ariko iteka ryose batwumvishaga ko utagomba kubasebya ngo batagaragara nabi ngo ntidusebye amazina yabo. Nagerageje uko nshoboye, iyo nateshukaga nkakosa nabwirwaga nabi cyane kandi mama akanyumvisha ko ndi gusebya iwacu. Sinashoboraga kwambara uko niboneye cyangwa se ngo mvuge uko niboneye, yewe nagenderaga ku mahame yabo. Wenda ibintu byaroroshye ariko twe icyo gihe byari bikomeye. Data akagaragara neza imbere y'abantu ariko akaba umunyamahane ndetse ntagira urukundo. Ariko ibyo abantu ntabwo bari babizi, bo bari bamuzi nk'umuntu w'intwari muri karitsiye. Gusa ariko imbere y'abantu akabikora ngo yerutse abereke ko ari umuntu mwiza. Mama nawe akamutinya cyane ndetse akagendera kubi byose amubwiye rwose. Yari umugabo ukanganye kandi uteye ubwoba. Icyo gihe rero nanjye naje gukundana n'umusore ngo mucyaha antera inda. Mbimenye rero ndavuga nti data aranyica. Uwo musore nawe mbimubwiye rwose anyereka ko ari nta kibazo, ambwira ko azamfasha. Bukeye rero nibwo yaje gukora impanuka, uwakamfashije nawe ahasiga ubuzima. Byarankomeranye cyane, nari ntaranasoza segonderi. Mbona ko iwacu rero bamenye bazanyica. Gusa ariko nibwira ko wenda mbibwiye mama hari icyo yamfasha, ko wenda yangira inama y'icyo nakora. Ubwo rero namwicaje ndamuganirira ibyanjye, gusa ariko yarantutse arankubita mbwira ko ndi icyomanzi. Mu gitondo yambyukije kare kare ampa amafaranga 10,000 ambwira ko atabwiye data ndetse ngo ko hari nyirasenge utuye igikongoro ngo wavuganye ngo ngende mpa umuti nkureme inda nzagaruka imeze neza. Kuko yari yabwiye papa ngo ndajya kurwaza nyirasenge uriyo ndetse akabyemera. Gusa ariko yabimuhishe kugira ngo atabimenya kuko yari butumerere nabi cyane, ntabwo twari kumukira. Munzira rero ngenda nabitekerejeho, nubwo rwose nta cyerekezo na kimwe nari mfite ariko ntabwo nari bwicire umwana. Ubwo rero nigira inama yo kujya mu cyaro. Kujyayo nibwo nahuye n'umubyeyi ubu yari itahiye. Uwo mama aramfasha kugeza igihe nanabyariye. Wavutse uri gato, uri gato cyane ariko nawe bikundaga cyane. Nakwise umutesi, nubwo twari dukenye ariko ari umutesi wanjye. Ubuzima ariko bwari bugoye cyane kandi aho uretse kujya guhinga nta kazi gafatika nabonaga kari butuma ubaho neza. Najyaga gukora rero nkagusigira umubyeyi kandi yakwitagaho neza. Umunsi umwe nibwo nigira inama yo kujya i Kigali ngo ndebe ko nabona imibereho nkaza kukujyana. Icyo gihe rero naragiye ntangira gukora ntacyo ntakoze. Nkajya nohereza amafaranga, narihirinze ndavunika. Nkajya nohereza utwo mbonye twose nohereza. Haciye mu mwaka rero naje kugutwara ariko mpageze n'ukuri ku Imana ibyo nkubwira ni ukuri. Nabwiwe ko wapfuye. Uwo mukecuru ntabwo nari nzi ko yatinyuka kumbeshya ikintu nk'icyo bene ako kageni. Ariko ngo uko byagenze ngo umuntu noherezaga amafaranga abatunga yarayiriraga. Uwo mukecuru rero bamubeshye ko ntazagaruka ngo kuko nagiye kwicuruza i Kigali kuko nabatashye. Akomeje rero kumurwarana nawe kandi yirwariye ngo ntacyo afite. Nibwo rero yaje kuguta, nawe yararwaye cyane. Abonye ngarutse yatinye kumbwiza ukuri ngo byibuze ngo ushake, ahubwo wigira inama yo kumbeshya. Ndakurahiye ni ukuri, yanangeretse n'igituro ambwira ko ariho washyinguwe. Narababaye cyane kuko naragukundaga bikomeye. Nibwo rero nasubiye i Kigali nta kindi kintu nari bukore, nta yandi mahitamo nari mfite. Mu gusubira rero nibwo naje guhura na papa wa Faith turabana, twitangira muri Canada.
mama wa Fifu yakomeza amugana amubwira nuko yaje kugaruka mu Rwanda agarukanye na Fifu ariko anamubwira ko nubwo rwose bari baramubwiye ko umwana we yapfuye ariko we muri we yiyumvaga ko umwana washobora kuba akiriho nibwo rero agarutse mu Rwanda yabonye iyo message amubwira ko umwana we akiriho amubwira nuko yabashywe ngo arise n'umwana we naho ku masaha y'ikigoroba Melinda arimo yitunganyiriza utuntu mu nzu arimo yiririmbira urabona ko rwose yifitiye amahoro ye yifitiye umutuzo araho rero telefone ye yarasomye arebyeho n'umuhamagaye ni Rishari Melinda yitaba batangira kuvugana Rishari rero buri gihe ufite inkuru rwose zisetsa Melinda baraganira Melinda arimo araseka rwose ibitwenge byamwishe nyuma y'akanya rero ahubwo narinshiye muri karitsiye z'iwanyu hari inshuti mafite twari twaje guhemba wifurise ngo usuhuze Melinda yarabitekereza areba ku isabune ni samoya gusa ariko arumva n'ubundi asa n'ufite mirungu Rishari rero yumvise atinze kuvuga cyangwa n'abakubangamiye huye nta kibazo ndahari rwose waza nta n'iminota itanu rwose yaciyemo Rishari yahise ahagera yinjira afite na envelope ubona ko harimo ibyo azanye Melinda arayakira arebye ubona harimo fluids itandukanye iruhande harimo n'akabox ka shokora ubushize kwa muganga numvise zituma yashuti yawe mana wowe uracyabyibuka merci vraiment izo shokora ndazikunda ni karibu Rishari rero arinjiye batangira kuganira mubaza uko ameze kuwindi ruhande tugarutse muri Canada ni masaha y'ikigoroba Alexandria yari muri ofisiye hari uwo komanze yamuha karibu turebye turabona ari Brian hari proje barimo bakora nshya Alexandria amubaza aho igeze yumva rwose baracyari inyuma amutegeka ko agomba kurara amuhereje progress Brian ariko yumva ko ari butindemo ko ari buze kurara mu kazi ahita agenda ko ari buze gutaha atinze ahita agenda muri ofisiye atangira kubikoraho vuba vuba Alexandria ahita yitahira bigeze mu masaha y'igicuku abakozi bose rwose bashize muri ofisiye batashye hasigayemo barinda umutekano nabo baba bahagaze hanze turabona rero hari uwinjira mu biro bya Facebook kureba neza ni Kate ntabwo yigeze ataha yaragiye rero afite aga flash ya refire yagiye aziyohererezaho arabizi neza ko abakozi bose bashizemo ariko n'umuntu afite igihunga cyinshi mu gihe rero araho arimo yohereza iyo fayili Brian yaratambutse abona muri biro ya Fifa arimo arakitara Brian ariko yegereye muri biro arebye abona ni Kate iri muri biro abona ko ari fayili arimo yiyoherereza agiye kwinjira ariko yanga kumuvangira abona n'undi amasaha yamufashe bwije ahita yitahira ahita yigendera ajya muri parking aho yicaye mu modoka ye arimo avugana n'inshuti ye kuri telefone ntabwo aratse imodoka ngo agende mu gihe rero ari muri ibyo ari busy avugana n'inshuti ye yabonye Kate asohoka kandi ndetse hari imodoka y'umukara kandi ya fime ihagaze imbere ye harimo urugabo runini rw'amatetuwaje rurambura ikiganza Kate rero ahita aruhereza iyo flash ruhita rugenda urwo rugabo Kate nawe ahita kibaguzwa areba niba ntawe umubonye yitambuka ku muhanda urumuna ko afite ubwoba arimo agenda ati tira kibaguzwa ahantu hose ngo arebe ko ntawe amubonye Brian amaze iminsi abazwa umuntu wowe aratanze amakuru ya proje yabo noneho hari ibyo abonye Kate atanga ibise kandi biracuriki aba bagabo si uwundi bagenza Kate ni bande mama wa Fifu ubwije kuri se Olivia waramwumva mubabarire Rishari suje kureba Melinda wibi ni ibiki ibisubizo n'imbere episode zikurikira ukomeze gukurikirana inkuru yacu muhoza ciao ciao Irere TV tugushimiye kuba ukomeje gukurikirana inkuru umuhoza jya muri comment uduhe igitekerezo urumva bizagenda gute wifuza ko byagenda gute kora subscribe usangize inshuti kugira ngo nabo baryoherwe n'iyi nkuru umuhoza episode ikurikira ni vuba.